Ikaze rero hano kuri Rwanda Magazine, turi kumwe n'umufana wa Rayon Sports. Ubyakiriye gute kuba watashye Stade Amahoro? Ubyakiriye gute kuba watashye Stade Amahoro? Imbere akamaro. Njyewe mbyakiriye neza cyane, ntabwo naje nizeye ko ikipe yacu iri butsinde. Nari nzi yuko nta bakinnyi dufite, ariko birantunguye cyane. Niki wari witeze muri Stade Amahoro wabonyemo cyangwa utigeze ubonamo wari witeze? Ikintu cyantunguye ni ukuntu twicaye, babikoze nabi cyane, ntibabyongere kubikora kuriya, kuko ahantu twari turi hari abadwanye, umufana wa APR n'uwa badwanye. Ubwo rero urumva ubutaha bazabikosora. Urakoze cyane. Inganyije n'ikipe ya APR. Bo turabyishimiye, mbese sinzi uko nabikubwira. Nitwa Itima Jean Damascene, naturutse Rubavu nje gutaha ino stade, ntago nanjye bari kwita ntahari. Buriya ndishimye, umusaza ewana, respect kabisa, ni kuri ewana ku gipfunsi ni hahandi. Wabyakiriye gute kuba waje muri Stade Amahoro ukaba wayitaye? Njyewe nayinjiyemo mbere nawe ati nta mugomba kuyintangamo, naturutse Rubavu ndemeza ndare wenda nzasubire kuwa mbere cyangwa ndishimye. Urabona ko n'ikipe twayirushije, mbese sinzi uko nabikubwira. Mbese ikintu cya mbere uretse amahirwe twabuze, ikipe twayirushije hano ni Kigali kuri enye, noneho izarya bibiri, ndakubwiza ukuri. Abakinnyi bashyashya bari barimo muri Rayon Sports mutari musanzwe muzi, wababonye gute mu kibuga? Urakoze cyane, nitwa Star ku iposta, shimira aba Rayon Sports bose baje hano. Mu by'ukuri ibintu twari twiteze ngo turatsindwa ntabwo ariko bigenze, ahubwo ikintu usaba perezida Ritayade natwongemo rutahizamu ushoboye. APR iracitse, twe kwitsinda ibitego 3-0, ariko ni ukuvuga ngo ku itariki 4 Ritayade ikintu musaba nazaniye umwataka. Ikindi kintu nabwo mvuga, abafana biriwe hanze bajye binjiza abantu saa 4, ntabyo kuvuga ngo barinjira saa 10, wapi, bajye binjiza abantu kare tuba twishyuye. Urakoze cyane. Ni iki wabonye cyagushimishije utari witeze muri Stade Amahoro? Stade Amahoro originale, twavuye mu matongo twagiye muri etaje, ahubwo umuntu utaragera i Kigali naza arebe Stade Amahoro, naza arebe Stade Amahoro. Mu y'Urundi njya muri cyangwa muri Tanzania, ariko mbonye stade dufite nk'izo 3 n'ikisi twacyakira kandi uzenguruka. Njyewe nitwa Rucago, aha ngaha njye nahise Iwembure. Iwembure ni ukuvuga ngo njyewe ibintu nabonye muri stade bimeze nk'iby'i Burayi. Abanyarwanda twikoze natwe nk'abanyaburayi. Gacuma, ubyakiriye gute kuba utashye Stade Amahoro? Mbere ya byose reka mbanze nshimire umuntu umwe mutore cyane kunda Abanyarwanda, Kagame Paul u Rwanda rutwase neza, mutore cyane muzehe wacu ndamushimiye. Mbere ya byose Kagame Paul tumuri inyuma, tuzamutora 100%. APR Football Club itagutsinze kandi yari imaze igihe gutsinda, ni gute ubyakiriye? Niba imaze igihe intsinda, ejo bundi sibwo yantsinze mu mikino ingahe? 4. Ariko reka nkubwize ukuri, nimba ari iyi kipe bazajyana mu matsinda ni ntaho bari indege ntizazima. Gusa ndabivugana na Ferwafa ibyumve, Nsoro APR igize Nsoro yitagira Nsoro mba nyiteye ibitego 3 kuko umva narinzi ko nta bakinnyi mfite, ariko rwose kuva Sefu yaje Imana ishimwe. Ni nyuma y'imyaka myinshi Stade Amahoro Abanyarwanda bayikumbuye, bayitegereje cyane. Niki wabonye cyagushimishije cyangwa cyanagutunguye wari witeze muri Stade Amahoro? Umva nkubwize ukuri, muzehe yaravuze ngo imvugo niyo ngiro, urumva ibyo yadusezeranyije abitugejejeho. Iyi stade ni igeze nko ni nk'iya 7 muri Afurika, nawe wibaze muri Afurika ikaba iri hano mu Rwanda, tukaba dufite na arena. Uyu musaza wamushinja iki? Turamushimiye, ni uwo gushimirwa no mu mipira bavugurura. Uyu mukino ubaye hagati y'ikipe ya APR Football Club n'ikipe ya Rayon Sports wo gufungura Stade Amahoro, ni umukino wabwira gute abakunzi ba Rayon Sports batigeze bagera ku kibuga? Umva nkubwize ukuri, abataje bahombye ntibamenye ibyabaye. Iyo baza kubimenya bari kuza hano. Dufite nomero 17, tukagira nomero 27, tukagira nomero 2, tukagira nomero 15. Muvandi, nta kipe izongera gupfa kuntsinda. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Ikaze kuri Rwanda Magazine, hano turi kumwe n'umukunzi w'ikipe APR Football Club. Ikaze kuri Rwanda Magazine. Ego cyebanyita gacuma gikona, urabona nyine iyi match nage yambaye n'imikara. Urabona yuko twese twiganye, ariko twebwe turaje dutegure. Urabona Rayon Sport ubundi abantu abanyarwanda bose ubundi bari baje kwirebera stade, uri kubibona. Abafana ba Rayon Sport tubibabwire ngo muraducitse, twebwe twagiye twicarana n'ibisambo. Nta mufana n'umwe wa APR wagiye yicarana n'umwaperi. Twagera nta marira mfite. Ngwino nawe itangazamakuru ndabibabwiye njyewe nka magazine. Mwebwe murakennye. Urabona aha ngaha harimo n'urubyiruko, urabibona. Dore ngaba ari abavandimwe banjye babareyo batambaye inkweto ku murenge baraba, n'abareba batambaye inkweto ku murenge baraba. Ubundi abantu bose abanyarwanda baje kwirebera stade, baje. Asante sana kandi murakoze.